niho tuzatangira kwiga Bibiliya kandi tuzakomeza ku rugero rwa Zerubabeli, ku rusengero rwa Zerubabeli. Uyu munsi rero isomo rya 12 kandi umutwe witwa guhungabanya kubaka isi, guhungabana kubaka isi igice cya mbere, itama ry'ubuzima. Nk'uko mubibona rero tugiye kurisoma muri Nehemiya 4:6-6. Noneho rero Sanibalati amaze kumva ko twubaka inkike ararakara cyane, asebya Abayuda, avuga imbere y'Abaroma n'abakire b'Abasamariya ati, aba Bayuda bafite intege nke, bakora iki? Bagiye kubaka inkuru bwabo. Bashobora rero gutamba ibitambo, bashobora kurangiza ku munsi umwe, bashobora kubyutsa amabuye avuye mu mukungugu, ndetse niyo yatwitse. Noneho rero Tobiya, Amoni n'Abamoni yari hafi ye, maze avuga nubwo hari icyo bari imbabazi ndetse n'icyo bubaka. Niba abantu bagomba kwisimbukiraho yamenagura urukuta rwabo rw'amabuye, umva Imana yacu mbe gukundo dusuzugurize bizarira ibitutsi byabo, kandi ubareke gusahura mu gihugu cy'ubunyage. Ntubabarire ibicumuro byabo, kandi isi yose yahujwe hamwe kugeza 1/2 cy'uburebure bwayo, kuko abantu bari bafite ibitekerezo byo gukora ibi. Ni ijambo ry'Imana. Amen. Nabyo rero hamwe n'ibi byanditswe ku buryo bishaka kuvuga ku byerekeye guhungabana, noneho ku buryo bw'abubatsi, turimo kwibuka umubare mushya rero. Urusengero rwa Salomo rero rwarasenyutse muri 586 mbere ya Yesu. Hanyuma y'imyaka 70 urusengero rwa Yerobo wamu rwongeye kubakwa. Urusengero rwa Yerobo wamu rero rwarongeye kubakwa, iyo ni mu myaka 51 mbere ya Yesu. Hanyuma nuko urusengero rwose rugiye kubakwa, urukuta rero n'irembo ntibyari byuzuye urukuta rwa Yerusalemu. Rero umujyi wuzuye muri 844 mbere ya Yesu. Byatwaye imyaka igera kuri 72 kuva urusengero rwuzuye. Niba kandi turebye kuri Nehemiya 6:15, avuga ko kubaka urukuta n'irembo byatwaye iminsi igera kuri 52 usana no kubaka urukuta n'irembo. Icyakora nk'igihe cyo kongera kubaka urusengero habaye imvururu n'inzitizi, habayeho imvururu zo hanze no guhungabana kw'imbere, habayeho imvururu zo hanze no guhungabana kw'imbere. Uyu munsi rero ndashaka kuvuga ku byerekeye imvururu zatewe n'abantu hanze y'abaturage, guhungabanya abantu rero hanze y'abaturage. Bityo guhungabana hanze, nk'uko mubizi, ingoma y'Uperesi yategekaga. Rero nubwo uturere twinshi n'abantu benshi batandukanye byari munsi y'ingoma y'Uperesi cyangwa ku butegetsi bw'Abaperesi, ariko nanone ntibakunda cyangwa ahantu hamwe ngo habe beza, cyangwa ahantu hamwe kumera, cyangwa ufite intambara ntiwizize, cyangwa ahantu hubatse, kuko ibyo bishobora kuba kubaha imbaraga, cyangwa aho bateranira, cyangwa ikintu cyo guteranira. Kandi abantu rero batangiye gukoranira bamwe, cyagenze bite? Ihinduka imbaraga. Ntabwo rero ari ubwami bw'Uperesi gusa. Birumvikana rero iyi nzego nyobozi, ingoma y'Uperesi, itigeze kundi ikintu nk'ibi aho, kubera ko nk'uko nabivuze birashobora kuba imbaraga, kandi mu gihe bafite imbaraga, rero bashobora kuraga gutekereza ku butegetsi maze bakibohoza mu maboko y'ubwami bw'Uperesi. Ariko n'abandi bantu b'urugero niba tuba ikwara abantu batuye muri Selangor, niho kunda ko kuwara rumpo imera neza
kuko mu buryo bumwe nubwo bose bari munsi y'ubwami bw'Abaperesi n'uburyo bw'Abaperesi, nyamara ntibakunda abaturanyi babo gukomera, kuko ibi byashoboraga kubatera ibibazo nyuma, cyangwa byashoboraga, urabizi, imimerere rero ikomeye cyangwa imiryango ikomeye cyangwa abantu bashobora kwifashisha abanyantege nke. Si ibyo muri rusange rero, niyo mpamvu yatumye abantu bimukiye cyangwa bimukiye hafi ya Yerusalemu igihe urusengero rwongeye kubakwa. Ntibabikunze, ntibakunze igitekerezo, kubera ko rero bagiye gutakaza imbaraga cyangwa ubutware kuri yo. Muri ubwo buryo nyine naho urusengero rwubatswe n'ubuntu bw'umwami Kuro n'ubuntu bw'umwami Dariyo. Birumvikana ko mu by'ukuri inema y'Imana ya Isirayeli, ariko urukuta rwasigaye iburyo rudakorwaho, rutarashyirwaho imyaka 72. Noneho ubu abantu bamenye mu cyumweru gishize ko Nehemiya burya yumvise irembo rw'urukuta ntibyari byubatswe. Nibyo kandi birashya kandi bikomeza kuba byakwiza. Hanyuma rero nk'aho abababaye umwami Aritazeruzi yaje kubanza kubaza Nehemiya bigenda bite, kugeza nk'aho babaye. Hanyuma Nehemiya asobanura ibibaye, hanyuma umwami arekura Nehemiya ngo amanukire i Yerusalemu kandi ashinzwe kubaka inkuge umuryango kandi kwiyubaka cyangwa gusana umuryango. Yamanutse rero imirimo iratangira, ariko Bibiliya ivuga ko ari abanzi. Hariho rero abantu batatu aribo basibya ubwoko bwa Isirayeli kugira ngo babacike intege kandi bihebye. Rero yise abantu batatu: Sanibalati, Tobiya na Amoni na Geshemu umwarabu. Niba urebye Nehemiya igice cya kabiri umurongo wa cumi, ntabwo nabyanditse, ariko niba ureba reka nkore bikeya iburyo. Ndatekereza ko iba ari byiza buryo urashobora gusoma ibyanditswe byera, nibyo? Yego, niba urebye Nehemiya rero kabiri cumi, nibyo, ntigeze nandika kuri ekara iburyo. Na Nehemiya mu gice cya kabiri umurongo wa cumi n'icyenda aravuga ngo, ariko Sanibalati w'Umuhoroni na Tobiya w'Umumoni babyumvise baraduseka, badushinyagurira, baratugaya bati, ibyo mukora ibyo ni ibiki? Murashaka kugomera umwami? Bibiliya rero ivuga neza izina ry'abo bantu batatu. Birumvikana ko bari abayoboke b'aba bantu batatu, ariko bari abayobozi, bari abayobozi. Bibiliya ivuga ko rero bari abanzi na Tobiya. Hanyuma abanzi uko ari batatu: Sanibalati, Tobiya na Geshemu. Urugero rwaciye intege Abisirayeli ko nibubaka isi itazaba ikomeye bihagije kubarinda. Ntabwo bisaba bikomeye rero bihagije kumara igihe kirekire. Ndashaka ko nk'uko twabisomye muri Nehemiya igice cya kane umurongo wa gatatu, yavuze ko niyo warangiza umurimo n'ibimbwembwe burya niba ije ikayisimbukira, imbwembwe ikayisimbukira izarimbuka. Bizaba bifite intege nke cyane, nta mpamvu yo gukora kubaka imirimo, ntabwo bizaramba. Uku gushinyagurira rero cyangwa gusebya ubwoko bwa Isirayeli kwari ukubaca intege. Hariho isi ntiyubatswe imyaka 72, noneho bayobowe na Nehemiya. Nibyo, abantu rero batangiye kubaka isi.
cyangwa gusa n'isi. Noneho abo banzi ngira ngo mu gihe cy'iki gihe icyo twavuga ni uko bakoze igitero, ni uko bakoze igitero cyo mu mutwe, igitero cyo mu mutwe. Muri siporo rero umukinnyi uwo ari we wese cyangwa mu mikino iyo ari yo yose, igitero cyo mu mutwe, imitekerereze ni ngombwa cyane. Hariho rero ubuhanga bw'umubiri kandi hariho ubuhanga bwo mu mutwe. Ndatekereza rero ko igitero cya mbere bakoze ari igitero cyo mu mutwe, kandi baravuga ngo ntabwo umaze imyaka yubaka iyi si none uragerageza kuyikora. Gukora iki? Ndashaka kuvuga ushobora no gutobora gutambira Imana ufite amafaranga nk'aya, ibikoresho nk'ibyo, kandi niyo wubaka uburyo runaka ntibizaramba. Abantu bazaza, abanzi bazaza barimbure icyarimwe, ndetse ingunzu zirasimbuka zizabisenyagura. Imbaraga zawe n'akazi kawe gakomeye, akazi kawe biyongereye, amatora yawe n'ibintu byose ntacyo bizaba bivuze. Nibyo Sanibarati na Tobiya na Geshemu bagerageje kubwira no gukwirakwiza mu Bisirayeli. Ukuntu rero bitesha umutwe, nshaka kuvuga niba wishyize muri izo nkweto ngira ngo dushobora kumva uburyo bica intege. Ntabwo tumaze imyaka igera kuri 72 dushobora gukora ikintu, kandi ubungubu aho bari urabizi. Hari ukuntu bongera kwegeranya imitima yabo, kandi hari ukuntu bashobora kongera kuba sitira bakegereza gukora ikintu. Kandi urabizi abantu be hafi yacu akavuga ati oya, ibyo ntibishoboka. Noneho rero hagomba kubaho impamvu ituma utabishobora. Mu myaka 72 ishize ntugerageze ntungute amafaranga gusa n'ingufu n'ibintu byose nta ngingo. Noneho ndashaka kuvuga, tekereza niba ari wowe, ni gute dushobora gucika intege mu buryo dushobora kwiheba. Ikintu cya mbere rero abanzi bakoze ni igitero cyo mu mutwe basinyagurira Abisirayeli. Icya kabiri, kubera ko bitagenze neza Nehemiya Abisirayeli bakomeje kubaka intambara. Ibyo bakoze rero nta banzi bahungabanije n'ingufu, abanzi rero bahungabanye kubera ko igitero cyabo cyo mu mutwe bitagenze neza. Gushinyagurira ntibyakoraga. Nuko rero baza mu by'ukuri guhungabanya kubaka. Rero urebye Nehemiya igice cya 4 umurongo wa 7 kugeza kwa 8, Nehemiya rero agira ati noneho haje igihe Sanibarati, Tobiya w'Umwarabu, burya aba Barabu ni Geshomu, nawe abantu b'Abamoni, Abashidodi bumvise ko gusana inkuta za Yerusalemu byakomeje kandi ko birimo byatangiye gufungwa, bararakara cyane, kandi bose bafatanyiriza hamwe kuzuza Yerusalemu no guteza imvururu muri yo. Ubu rero abo banzi bateranira hamwe bagahuza imbaraga zabo hamwe bakaza ku mubiri. Burya baza ku mubiri no guhungabanya kubaka ku ngufu, sibyo? Muri iki gihe rero dushobora gutekereza ikigenda niba tujya mu mujyi runaka wa Malaysia cyangwa mu gihugu runaka mu mahugurwa y'amateka yo gucungurwa. Ariko mu buryo butunguranye ko hari abantu bazamutse bakava muri guverinoma cyangwa mu nzego z'ibanze bakavuga bati urabizi ntushobora kugira amateka ya seminari yo gucungura hano, kandi barabihagarika, barayizitiye hafi y'inama, kandi baraduhatira rwose ntibashobora rero kuyinjiramo cyangwa ishobora kujya ahantu hose, sibyo? Rero ngo bwoko bwo guhungabana ku mubiri bwabaye mu gihe
intambara nayo baraje bahungabanya bikomeye Abisirayeli kubaka intambara cyangwa gusa n'intambara, ariko baracyakomeza. Igitero cya gatatu rero, igitero cya gatatu abanzi bakoze ni uko bagerageje kwica Nehemiya. Bari bazi ko Nehemiya yari umuyobozi, kandi niba umuyobozi adahari noneho bamenye ko Abisirayeli, cyangwa batekereje ko Abisirayeli bazasenyuka, kandi kuba ku rukuta bizahita bihagarikwa. Ibyo rero nibyo bakoze, abanzi bagerageje kwica Nehemiya. Urukuta rero birivuga ko urukuta rumaze gusanwa, nibyo hano hari ibiraro byari bimaze kwiterwa. Hanyuma rero urukuta rwuzuye, ntabwo bongeye kwiyubaka mu busa, barabisana gusa bitwikiriye icyuho. Kumena urukuta rero byari bitwikiriye, ariko irembo cyangwa inzugi ntibyasimbuwe. Kuvuga rero, utekereza kuri ikinamico ya kera cyangwa filime, ko nubwo intambara ikomeye n'ibirembo rifunguye n'ibirembo ryacitse bigenda bite, abanzi bazanyura mu marembo basahure byoroshye, kandi basenya umujyi n'ahantu batuye imbere. Nubwo rero intambara irangiye cyangwa gusana n'intambara n'ubundi birangiye, kugira cyangwa gushyira inzugi ku muryango ni ngombwa cyane, kandi iki ni igihe, uyu ni umwanya wo kumena urukuta rwarangiye, ariko umuryango ntikirashyirwaho. Noneho rero ntihabaye umwanya munini. Ntabwo rero umwanya munini abanzi bahagarika iyi nyubako. Iki ni ikintu cya nyuma, umuryango w'intambara nicyo rero kintu cya nyuma Abisirayeli bazambara, kandi nibimara gukorwa nibyo abanzi rero bamenye ko kinini kuri bo. Bagerageza rero kwica Nehemiya. Noneho Nehemiya gatandatu umurongo wa mbere utari kuri ekara ivuga ko gusa n'isi byarangiye. Icyo bakoze rero, bahamagaye Nehemiya mu nama bati, Nehemiya reka tuganire, reka tugire inama, turashaka kubatumira kujya i Yerusalemu, kandi bifuza kuguhamagara mu gihugu cyacu cyangwa iwacu, kuko ushobora guhangayikishwa n'uko hariho icyo tuzagukorera. Reka rero duhitemo umwe igihugu cya gatatu, igice cya gatatu, kandi reka duhurire hamwe tuganire. Noneho bahamagaye Nehemiya mu bibaya bya Onor, ariko Nehemiya yari azi ko ari umutego, ni ukumufata kwari ukugira ngira imbohe. Nehemiya rero yanze iyi nama, yanga iki cyifuzo. Inshuro enye bakomeje kohereza intumwa kuri Nehemiya inshuro enye, bigira inama byumvikane neza, ariko Nehemiya yari azi kumwuka ko ku Mana ko ari umutego. Ni umutego rero yarabyanze, rero arabyanga. Niba rero urebye Nehemiya gatandatu umurongo wa kabiri avuga ngo Sanibarati na Geshemu banyohereje ubutumwa bati, ngwino duhurire hamwe i Tishepirimu mu kibaya cya Onori, ariko bateganya kungirira nabi. Reba, Nehemiya yari azi ko ari ukugirira nabi. Nehemiya gatandatu umurongo wa gatatu n'uwa kane agira ati, nahoherereje intumwa mvuga nti ndimo nkora umurimo ukomeye kandi sinshobora kumanuka. Nta mpamvu rero yo kwica umurimo ngo manuke mbasange. Bantumaho batyo kane, nanjye mbasubiza ntyo. Bagerageza rero inshuro enye. Reka rero nkwereke ikarita. Iyi ni ikarita y'uyu munsi, kandi Onori muri manda y'uyu munsi irazwi, ifatwa. Reka ndebe noneho Kafela Nari. Ndashaka kuvuga ntabwo ari ngombwa. Noneho aho aka kadomo gatukura muri uru ruziga
niho onura. Ariko kandi hano reka ngushushanyirize ikintu, hano niho Yerusalemu, kandi hano ono, kandi hano hari Horon, kandi uyu ni Ashuroti. Icyo ngerageza kuvuga niyi ahantu hitwa Ono yegereye cyane iya Ashidoti. Uribuka ko uyu Sanibalati hanyuma n'uyu Gishemu bagateranira hamwe na Ashidoti. Ashidoti rero noneho yegereye cyane n'ubutaka bw'umwanzi, ifasi y'abanzi. Barasaba ko Nehemiya yamanuka ava hano i Yerusalemu akerekeza Ono. Ntibishobora kuba neza, ariko uyu munsi Gogre aho niho umuhanga mu bya teolojiya yabonaga ikibaya cya Ono, kandi ni birebire, ni urugendo rurerure. Kandi basabye Nehemiya kutaboneka ahazubakwa. Nehemiya ati oya, ntabwo nzamanuka kuko nkora umurimo ukomeye, ni nkora umurimo w'Imana. Ni gute nshobora kubura hano nkamanuka guhura nawe? Ubutumire bwuzuye rero ntabwo bwakoze. Ubutumire bwuzuye rero muri njye ahantu ntabwo bwakoze ku nshuro ya gatanu. Rero barushijeho kuba bibi, bazanye gahunda mbi cyane, sibyo? Bashinyaguye Nehemiya rero, bashinyaguye Nehemiya. Nyamukuru y'ibintu ngo twumvise ko ushaka umwami wa Isirayeli nyuma yo kurangiza intambara n'irembo. Ibyo bikaba ari ubuhemu bukabije umwami Artajaxis. Niba rero twarasobanukiwe nabi, noneho uri kudusobanurira. Bitabaye ibyo, twohereze raporo kuri kinga Artajaxis, ku mwami Artajaxis, kugiye kwigumbika ku mwami ibyo bagerageje. Nehemiya rero ntabwo yigeze atekereza kwigumika ku mwami Aritazerosi. Yarekuwe mu gihe runaka kugira ngo amanuke i Yerusalemu kugira ngo arangize kubaka urukuta n'irembo, kandi yari akwiye kugaruka agakorera igikombe cy'umwami. Ayo rero yari amasezerano hagati ya Nehemiya n'umwami Aritazerusi. Noneho rero abanzi bavuga batyo, sibyo? Twumvise gushaka kuba umwami hejuru ya Isirayeli, niyo mpamvu wubaka ushikajwe no kuba urusengero mu rukuta rero rw'umugi n'irembo. Niba rero twarasobanukiwe nabi, ngwino utubwire bitabaye umwami Aritaxis gusebanya na Nehemiya na Uduranda. Ibyo rero byanditswe muri Nehemiya igice cya gatandatu, umurongo wa gatandatu kugeza kuri wa karindwi. Nehemiya igice cya gatandatu, gatandatu kugeza kuri karindwi. Muri yo handitswe bivugwa umuhanga na Geshemu avuga ko wowe n'Abayuda muteganya kwigomeka, bityo mukaba mwubaka isi, kandi mugomba kuba umwami wabo. Nk'uko ayo makuru abivuga, washyizeho kandi abahanuzi kugira ngo batangaze Yerusalemu ibyerekeye ibyawe umwami uri mu Buyuda. Noneho bizamenyeshwa umwami nk'uko ayo makuru abivuga. Ngwino rero reka dufate inama hamwe umugambi mubi hamwe na Nehemiya. Nyamara rero Nehemiya ntiyahungabanye uyu mutego, akomeza gukora umurimo w'Imana. Nubwo bishoboka ko ashobora guhitana ubuzima bwe, ntiyabyitayeho. Yahawe inshingano, ahabwa n'inshingano zo gukora umurimo w'Imana, kandi ashaka kurangiza. Rero yashakaga kwibanda kuri iki kintu yavuze rero ko ku butumire bwa gatanu. Nibyo, nta kintu cyakoze. Ariko icyo abo banzi bakoze, ni umwanzi yatanze ruswa. Abanzi batanze ruswa, bihangane rero. Nuko ari wo umutambyi witwa Shemaya. Shemaya abanzi baza guha ruswa umutambyi, bamusaba
ikinyoma. Ku buryo ikinyoma umutambyi ni umushumba muri iki gihe. Umushumba muri iki gihe rero kugira ngo uhindure umutima w'umutambyi cyangwa umushumba, abo banzi bagomba kuba barashyizeho imbaraga nyinshi cyangwa amafaranga n'imbaraga muri byo. Ibyo itwikiriza rero igihe ngo Satani azagerageza byose kugira ngo asenye umugambi w'Imana n'umurimo w'amategeko yo gucungurwa, nk'uko abo banzi bagerageje bakagerageza nyuma yo gutsindwa, bagerageza nyuma yo gutsindwa, bagerageza nyuma yo gutsindwa. Satani rero ntazahagarara byoroshye. Satani azagerageza gusenya umugambi we, umugambi w'Imana n'urusengero rwe. Satani azagerageza byose, urusengero rw'Imana ntiruzuzura, isi y'Imana ntiruzura. Simvuze urusengero rw'umubiri n'isi y'umubiri. Uyu munsi rero kuko we nanjye turi urusengero rw'Umwuka Wera, burya nawe kandi Uwiteka ni urusengero rw'Imana yacu. Burya kandi Satani azagerageza gukomeza kugerageza gusenya no gutinza urusengero rw'Imana. Wowe nanjye rero guhinduka urusengero rw'Imana, si byo? Wowe nanjye kurinda iyi si yuzuye. Turashobora rero kumva ko duhereye kuri iyi nkuru. None byagenze bite ku mutambyi Shemaya? Byagenze bite mu gihe abantu bose bari bahungiye mu kubaka inzugi? Burya kubera ko intambara yarangiye, none ubu barimo gukora kuri iri rembo ry'umuryango cyangwa inzugi z'umuryango. Shemaya rero umutambyi ntiyagaragara kwa Nehemiya. Aramusura aramubaza ati bigende bite kuko utariyo, uri umutambyi umuyobozi w'aya matsinda? Ugomba rero kuba uhari, ugomba kuba utanga urugero, ugomba kuba intangarugero, kandi ugomba kuba ukora byibuze, ugomba kuba yakiriye guhishurwa n'Imana ko Nehemiya azicwa. Niyo mpamvu yatanze itegeko, reka twihishe mu rusengero iri joro, reka twihishe wowe nanjye mu rusengero iri joro mu gihe gito, kugira ngo abo banzi, abo bicanyi bazaze ntibagusange. Reka rero twihishe, reka tujye mu rusengero twihishe igihe gito, kugeza igihe akaga kazashirira. Byumvikana neza? Ntibyumvikana, ntabwo ari byo. Ndashaka kuvuga umutambyi rwose yasenze ku byerekeye Nehemiya, nuko mu buryo butunguranye yakiriye ihishurwa, aravuga ati reka twihishe ku rusengero rwawe. Hanyuma bashobora kuba bareba, reka rero twihishe, reka tujye mu rusengero twihishe. Imbere bigenda bite? Ariko Nehemiya yongeye kwanga, avuga ati ko ngomba kwirukana ubuzima bwanjye nkora umurimo w'Imana. Ko kwizera kwa Nehemiya ninde niba natakaje ubuzima bwanjye? Uyu munsi noneho nzabubura. Niba umwicanyi aje, reka reka, nzakomeza gukora umurimo w'Imana, nzakomeza gukorera Imana. Ariko rero mu buzima nzasobanura gahunda yose yo kujya mu rusengero twihisha akanya gato. Ibi byari bibi bitari bibiri, byari umutego wa Nehemiya wagombaga gutega Nehemiya. Reka rero dusome ibyanditswe byera igice cya gatandatu umurongo wa cumi kugeza kwa cumi n'umwe. Agira ati ninjiye kwa Shemaya mwene Delaya mwene Mehetabeli wari ukingiranye, arambwira ati reka duhurire mu nzu y'Imana mu rusengero, maze dufunge inzugi z'urusengero, kuko bazaza kukwica kandi baraza kukwicira ijoro. Ndamusubiza ni umugabo nkana cya nahunga, mbese ninde mu butungana wahungira mu rusengero akikiza? Sindi bujyeyo, ntabwo ntinya kwicwa, ntabwo ntinya gupfa, nzakomeza gusa gukora umurimo w'Imana. Nawe ati umuntu nkanjye ashobora kujya mu rusengero kurokora ubuzima bwe? Sinzagenda ndatekereza ko
ubu n'iki gice, ninde ushobora kujya mu rusengero urokora ubuzima bwe? Mu rusengero ni ahantu, cyane cyane igice cy'imbere cy'urusengero, niho hantu umulewi wenyine, umutambyi wenyine ashobora kwinjira. Nehemiya rero ntiyari umulewi, nubwo yari umuyobozi w'icyo gihe, ntabwo yari umulewi, ntabwo rero yemerewe kwinjira cyangwa kwinjira urusengero cyangwa mu rusengero. Icyo Shemaya yagerageje gukora rero, asaba gukorera Nehemiya ikintu kinyuranyije n'amategeko, byumvikane neza, ariko ntibyari byemewe, ntabwo byari bikurikije ubushake bw'Imana, ntabwo byari bikurikije rwose amategeko y'Imana. Nawe ati ni byiza, abanzi baraza, wabonye kurokora ubuzima bwawe, kurenga ku mategeko rimwe abantu bazumva, ntugire ubwoba, reka rero twinjire twihishe mu rusengero. Ariko Nehemiya ati oya, ntabwo nzabikora, ntabwo ndi umulewi, sinshobora kwinjira. Niba ngiye kurenga ku mategeko nahitamo gupfira hanze. Ariko kubera ko yari azi ko aramutse yinjiye byagenda bite, hazabaho ibihuha, hazabaho amahano. Kandi hari amakuru avuga ko uyu Nehemiya yagiye mu rusengero. Rero niwe wica uwica amategeko, cyangwa birashobora kuba impamvu twese dukora, twese dushyira ubuzima bwacu mu kaga kandi dukorera hanze. Nehemiya rero umuyobozi rusengero ni umuyobozi ki? Sibyo, ndashaka kuvuga, tekereza niba abanzi baza kwica, ntibari kwica hasigaye. Kandi niba abanzi n'intambara yaravutse, bazavuga bati uri hafi ya Mayi, niba utari we genda, umutekano bazabikora. Uya bazica umuntu, abantu bose bari mu nzira. Rero gusiga Abisirayeli hanze no kwihisha mu rusengero gusa bishobora gutuma abantu bahindukirira bava kuri Nehemiya, bakavuga ko ari umuyobozi w'ibinyoma, ntabwo ari umuyobozi wizerwa, wadusize twenyine hanze kandi ashaka kurokora ubuzima bwe. Kubera iyo mpamvu rero Nehemiya yavuze oya, ntabwo ari byiza kwinjira cyangwa kwihisha mu rusengero. Ibyo rero byanditswe ku murongo wa 12 na 13. Nehemiya rero hano aragiye, noneho igice cya 6:12 kugeza 13 haragira hati, hanyuma rero mbona ko rwose Imana itamutumye. Ibyahishuwe rero ntabwo byaturutse ku Mana, yarabyumvise amaze guhagarara ashikamye ati oya, nkurikije kwizera kwanjye, ntabwo ari byo ngiye gukora, sinzihisha mu rusengero. Noneho Imana yahishuriye Nehemiya ko oya, ibyo guhishurwa mu by'ukuri bitaturutse ku Mana, ariko yabwiye umuhanuzi bwe, kuko Tobiya na Sanibarati bari bamuhaye akazi, bamuha ruswa, yahawe akazi kubera iyo mpamvu. Rero nshobora guterwa ubwoba n'umutambyi uvuga ko ejo ahishuriwe n'Imana kandi ugiye kwicwa uyu munsi. Ninde ku isi utazagira ubwoba? Ninde ku isi utazagira ubwoba? Nehemiya rero impamvu ya mbere yari iyo gutuma Nehemiya agira ubwoba neza, ku buryo badashobora kugenda, ntibashobora gutekereza neza. Icya kabiri bakora bikurikiza icya rero bisobanura kumena urusengero. Ntabwo rero yari umulewi kumena rero mu rusengero kugira ngo bagire raporo mbi, kugira ngo bansuzugure. Abanzi Tobiya na Sanibarati bashobora gukwirakwiza amakuru ko Nehemiya yarenze ku mategeko, kandi Nehemiya yabasize mwenyine hanze. Mana yaramubwiye amaze kwanya igitekerezo cyo kwihisha mu rusengero. Mu by'ukuri ntabwo Imana yacu yonyine idashyiraho ingufu nyinshi kugira ngo itukize, ariko Satani akoresha ingufu nyinshi
kugira ngo atumane uri kuzimu. Intambwe nyinshi rero kandi zigerageza nyuma yo kugerageza. Icya gatanu rero, iyi ni cya nyuma. Icya gatanu, abanzi bateye ubwoko bwabo. Abanzi bateye batera abantu babo. Ibyabaye rero, amaherezo intambara yararangiye, inzugi z'irembo zari zuzuye, nibyo. Iyo yari intego, iyo yari intego, intambara n'inzugi byari byararangiye ubu. Iki rero ni igihe Satani cyangwa umwanzi bagombaga kureka. Aha twarazimiye, nicyo gihe ko aha ndahari twagerageje ariko ntabwo twatsinze iki gihe. Icyakora abanzi ntibigeze bahagarara, abanzi ntibigeze bahagarara. Ibyo bakoze nibyo kuko batabashaga gutsinda mu guhagarika kubaka isi. Kuva icyo gihe ibyo bakora nuko bashinze ubwoko bwabo mu bantu b'Imana, mu muryango w'Abayahudi, mu bukwe bworoshye, ibishyingirwa byoroshye. Ibyo bakora rero, Tobiya yabaye umukwe w'umwe mu Bayuda witwa Shikaniya, umuhungu wa Tobiya witwa Yehoha. Yehohanani nawe aba umukwe wa Meshulamu. Uyu mwanzi rero yagerageje kwishora no kurongora bamwe n'Abisirayeli. Aho Shekina ya Meshulamu ninde? Icyo gihe rero bari abayobozi b'uyu muryango. Noneho byagenze bite? Uyu Shekina na Meshulamu, abo bayobozi b'Abisirayeli baravuze bati, Tobiya ni umukwe wanjye ubu, ni umukwe wanjye, namubabariye. Gusa nyine wibagirwe kubyo yakoze mbere. Nyamuneka ndakwinginze ugire amahoro hamwe nawe. Ubu rero n'umwe mu bagize umuryango wanjye. Ibyo ni byo Tobiya n'abanzi be bakoze. Reka rero dusome Nehemiya igice cya gatandatu umurongo wa 16 kugeza ku 18. Haragira ati, kandi ibyabaye igihe abanzi bacu bose babyumvise, maze amahanga yose adukikije arabibona, batakaza icyizere kuko bari bazi ko iki gikorwa cyabaye byakozwe tubifashijwemo n'Imana yacu. Muri iyo minsi kandi amabaruwa menshi yavuye ku banyacyubahiro bo mu Buyuda yandikira Tobiya, kandi amabaruwa ya Tobiya ahageraho kuko benshi mu Bayuda babirahiye kubera ko yari umukwe wa Shekina mwene Ara n'umuhungu we Yohanani. Yari yarashakanye n'umukobwa we Meshulamu mwene Berekiya. Ndashaka kuvuga rero, nubwo bakize gute, nubwo bakomeye gute, uzabafata nk'umukwe wawe cyangwa umukazana wawe cyangwa nyirabukwe cyangwa umukazana wawe. Oya, ngira ngo icyo cyaba ari cyo kintu cya nyuma twakora. Icyo cyaba ikintu tutazigera dukora. Ntabwo tuzigera dukora, ntituzigera rero dushakana n'abanzi bacu. Ariko urashobora kubona ko ubwoko bwa Isirayeli, imiterere y'Abisirayeli muri kiriya gihe, bamaze kubaka barangije byose, ntabwo bamaze gushyingiranwa. Kuba rero nyirabukwe hamwe n'uyu mwanzi ukomeye w'icyo gihe ntabwo ari Tobiya gusa. Sanibalati yashakanye n'umuryango w'umutambyi mukuru. Ibyo birushijeho kuba bibi. Umutambyi mukuru rero yitwaga Eliyashibu, umwuzukuru akanye n'umukobwa wa Sanibalati, umutambyi mukuru. Uyurewe rero ubu ni umwuzukuru w'umutambyi mukuru Eliyashibu, washakanye n'umukobwa wa Sanibalati. Ubu rero urashobora kubona ko abo ari abanyacyubahiro. Aba rero ni abasaza, wenda aba ni abayobozi b'umuryango. Kandi Tobiya na Sanibalati babaye nyirabukwe. Ninde rero ku isi ushobora kuvuga nabi Tobiya na Sanibalati? Impamvu yatumye
bashyingiranwa n'abantu bakomeye kandi bafite ingaruka mu muryango wa Isirayeli, ni ukubera ko bashaka gutegekwa, bashaka kuyobora abaturage, bashaka gukwirakwiza aya makuru, ko urabizi batashoboye gutsinda kugira ngo bahagarike kubaka isi, ariko bari imbere none bakwirakwiza uyu mucyo cyangwa ikirere cyangwa amakuru amazimwe n'ibintu byose. Ntugomba rero gukomera cyane ku Mana, ntugomba kugororoka cyane n'Imana, ntugomba kubahiriza amategeko yose y'Imana, ntugire ikibazo, ni byiza. Hanyuma rero kubera ko ari umuryango w'abantu bakomeye, muri uyu muryango w'Abisirayeli bose bagizemo uruhare, uyu munsi ntabwo tugiye kubiganiraho wenda ubutaha, ariko Tobiya yahawe icyubahiro mu rusengero, urashobora kubyizera. Nehemiya rero ntabwo yinjiye mu rusengero ngo yihishe kuko atari umulewi, ariko Tobiya yahawe icyumba cyo kuraramo, icyumba rero yashoboraga guturamo, kimwe mu byumba by'umutambyi yagombaga gukoresha, yahawe kugira ngo agumeyo. Urashobora kubyizera, nibyo byabaye mu rusengero iburyo. Noneho rero ngira ngo ntabwo iri hano, ariko iyo urebye Nehemiya 13:28 avuga kuri Eliyashibu umutambyi mukuru yashakanye n'umuryango wa Sanibalati. Umwanzuro rero uyu munsi ni uko guhungabana umwanzi wacu bizakomeza kugeza ku mperuka. Ni byiza kandi ni byiza birakomeza kandi ni byiza. Nibaza ko niba Satani cyangwa abanzi bacu rero bahagaze aho yabuze, sibyo, intambara irangiye. Satani aramutse ahagaritse, niba abanzi baretse gutoteza cyangwa kubirukana, byaba byiza rwose kandi byiza. Ariko binyuze mu butumwa bw'uyu munsi, burya Imana iratwereka ko ya ko abanzi bacu batazabihagarika, ndetse n'intambara imaze kurangira bazakomeza kwinjiramo kandi bagerageza kumenya uburenganzira bwanduye, bagerageza gukwirakwiza kwizera kwacu, gukwirakwiza kwizera kwacu. Niba badashoboye guhagararira urusengero rw'umwuka, isi y'umwuka rero, kugira ngo bahaguruke, noneho bazaza muri twe, kandi imbere bazagerageza kutwitiranya no gukwirakwiza kwizera kwacu. Niba rero urebye muri Petero 1:5:8, haravuga ngo mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'indariye ashaka kuwaconshomera. Kugeza ryari? Kugeza ku munota wa nyuma, ntabwo ari isaha imwe. Kandi yewe, ntabwo nta biryo byinshi, nta bugingo bwinshi nshobora kurya. Ibyo ni byiza, reka tubihagarike. Oya, ntazabikora. Rero iyi shitani izakomeza kuzenguruka kandi ikomeze isake umuntu irya kugeza ku munota wa nyuma, kandi iyo bigeze ku ndondoro birakomera kandi bikomeye, kandi bikomeye birakabije. Kubera ko iyo urebye mu byahishurwe 12:12, agira ati, nuko rero wa juru we namwe abaribamo nimwishime, na wowe wasi we nawe wa nyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Nkuko rero bigeze komera ko Satani kibi azakora ibishuko bikomeye, ndetse bikomeye bizazana amakuba akomeye, ndetse bikomeye. Yego rero mu bishuko no kwigomeka ntabwo uburyo bwa Bibiliya bwo gusobanukirwa n'uburyo bugenda burarangira. Burya ibishuko rero ni igitero cyacyo, bizagenda bikomera. Niba urebye muri Matayo
2024. Ntabwo byanditswe kuri ekara, nzagusomera. Erega abahanuzi b'ibinyoma bazahaguruka kandi bazerekana ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye kugira ngo bayobye benshi niba bishoboka, ndetse n'abatowe, ndetse n'abatoranijwe, ndetse n'urusengero rwo mu mwuka rumaze kurangira, rumaze gushingwa, ndetse n'umuntu ufite isi y'umwuka bimaze kubakwa mu isi yawe. Bazagerageza kukumanura, kutumanura. Tugomba kumenya ko aya ari yo mayeri Satani azakoresha, ngayo amayeri abanzi bazakoresha. None dukora iki? Nehemiya rero yatweretse uyu munsi ko atigeze ahungabana ngo ahungabanye, ariko akomeza gukora umurimo w'Imana, ashyira ubuzima bwe mu kaga. Ntiyigeze rero yanga gutakaza ubuzima, ntiyitaye ku buzima bwe nta kintu na kimwe yitayeho, ariko yibanze gusa ku murimo w'Imana n'inshingano zanjye. Niyo mpamvu nzakomeza kubikora niba Imana yaranteganyirije gupfa uyu munsi. Reka ntacyo bitwaye, nzakomeza gukora umurimo w'Imana. Kandi igihe yahisemo kubikora, igihe yahisemo kutajya mu rusengero wenyine, nicyo gihe Imana yahishuriye Nehemiya byose. Imana imwemerera gutsinda umutego, Imana imwemerera kumva umutambyi Shemaya yanditse ku byerekeye amakosa n'ibinyoma. Ni gute none tuzatsinda iki gikomeye? Ibifuko ni iki gitero kigenda gikomera kandi gikomeye kandi twabonye rero kwibanda ku murimo w'Imana. Twabonye kwibanda ku murimo w'Imana bizatworohera rwose gutabwa inyuma no gutwarwa amagambo y'abantu. Ni byiza kutajya mu rusengero, ntabwo ari byo. Birumvikana ko tudashobora kugenda muri iki gihe, simvuze ko twese tugomba kugenda ubu mu gihe cya FMSO, simvuze ariko izamuwe. Iyo twemerewe gusubira mu rusengero, ntidukwiye no gutekereza, twigeze dutekereza ko ari byiza kutajya mu rusengero. Ntabwo ari byiza, ntabwo byigeze biba byiza. Turimo kubikora gusa kubera ibihe turimo, kubikora gusa kuko Imana yaduhaye ubuntu budasanzwe muri iki gihe. Ariko iyo ikuweho mu gihe dushobora gusubira mu rusengero tugateranira hamwe ahera, imbaraga zacu zose. Ntabwo ari byo rero, tugomba kwibanda ku murimo w'Imana, tugomba kwibandaho, tugomba kwibanda ku gutanga ijambo ry'Imana, tubwiriza ijambo ry'Imana. Nizera ko rero nitubikora nk'uko Imana yahaye umugisha Nehemiya, kandi Imana ikarinda Nehemiya iyo mitego yose, ndizera ko Imana nayo izaza ikaturinda imitego y'abanzi bose. Amen. Rero umugisha nk'uwo kandi ube ku itorero ry'isezerano ry'Uwiteka. Byongeye kandi ndasenga ngo itorero ry'isezerano ry'Uwiteka hamwe n'uwinjiye muri ubu bushakashatsi bwa Bibiliya ngo babe itorero ry'isezerano ry'Uwiteka, kandi uwinjiye muri ubu bushakashatsi bwa Bibiliya kuri uyu murongo abe abantu bibanda ku murimo w'Imana rwose. Tuyibandeho, twumve yuko ibi bintu bigomba kugenda neza ku murimo w'Imana. Amen.